ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi nizere yuko umeze neza kandi uri kugira ibihe byiza uherereye hose ntugende utabaye umwe mu bantu bakurikirana iyi channel nitwa Natasha Kiza kandi mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo kugira ngo rusenyuke uyu munsi rero ndashaka kugira ngo nibiri banga abasore uburyo ushobora kubigenza umukobwa akagukunda hakabuza sibyo ni kenshi ubona umukobwa ukabona uramwifuje ukabona uramukunze ukibaza uti nzamugeraho ne ukibaza uti se yamenye yuko ndi kumukunda ndi gushira ariko we ntacyo ari kubibonaho ese yabimenye gute ndashaka kugira ngo rero nguhereze uburyo ugomba kwitwararika uburyo ugomba kuvuga uburyo ugomba kumwigaragarizaho kugira ngo uyu mukobwa abashe kumenya yuko mu by'ukuri umwishimira dore ibintu rero hano ugomba gukoraho cyangwa se ugomba kuvuga kugira ngo umukobwa abimenye ikintu cya mbere ahangaha mwereke yuko umwizera kandi umukunda ibi ushobora kubigaragariza no mu bikorwa bitandukanye burya kuvuga ko ngukunda akenshi si ukuvuga iryo jambo ahubwo n'ibikorwa byawe akenshi bigaragaza yuko mu by'ukuri wishimiye umuntu ikintu icyo ari cyo cyose wakora kimugaragariza yuko umwishimiye cyangwa se wifuza kugira ngo hagire icyo umufasha you know ibintu nk'ibyo ngibyo akenshi niho bigaragaza yuko ukunda umuntu iyo ubona yuko witanze kugira ngo mu by'ukuri umufashe mu bintu ibyo ari byo byose ashobora kuba ashaka cyangwa se yifuza kugeraho ya icyo rero ni ikintu cya mbere wige kumwizera kandi mu by'ukuri umwereke urukundo mu nzira zitandukanye ikindi ahangaha muhereze umwanya uhagije muri kumwe iki ni ikintu nakubwira yuko niba wifuza yuko umukobwa mu by'ukuri akwiyumvamo cyangwa se agukunda cyane nuko ugomba kumuhereza umwanya uhagije iyo umuhaye umwanya uhagije niho hahandi mu by'ukuri yiga kugukunda umunsi ku wundi ibi wabigaragariza muri text message cyangwa se mu gihe umuhamagaye cyangwa se mu gihe umusuye mu by'ukuri gerageza umushakire umwanya kuko iyo ukunda mu by'ukuri ntaguburira mugenzi wawe umwanya kabone niyo yaba ari kure yawe ndabyumva ko ari uri kwibaza ikibazo ati mukunzi wanjye ari kure cyane ni gute nakwitwararika muri ubu buryo birashoboka yuko ari kure yawe ariko mu by'ukuri umuhaye umwanya mu kuba umwandikira mu kumwereka yuko umwitayeho ntabwo bwakwira utamenya ukiyiriwe gute cyangwa se yaraye gute ni kimwe mu bintu bimugaragariza yuko mu by'ukuri umufitiye urukundo ikindi ahangaha kandi gerageza umuhereze umwanya we bwite burya iyo usanze umukobwa you know afite ubuzima bwe bwite cyangwa se afite ibintu asa nkaho ahugiyeho you know niyo yakuza mu buzima cyangwa se niyo you know mutangiye kumenyana ukabona yuko atangiye kubura wa mwanya wo kuba yarari ukipe na bya bintu ashobora kuba yakundaga gukora akenshi urukundo rusa nkaho rugabanyitse buhoro buhoro so iyo umuhaye uwo mwanya wo kuba yajya mu nshuti ze cyangwa se yajya gukora bya bintu yashobora kuba yarakoraga urugero niba ari siporo waramubonye muri gym you know kuri ubu ngubu niba muri kumwe urabona yuko wa mwanya ntago ukiboneka you know ugasa nkaho usa nkaho umufunze cyangwa se muri kumwe cyane gatanu kuri gatanu ariko iyo umuhaye wa mwanya we mu by'ukuri yakoragaho ibintu niba byaba ari n'akazi niyo byaba ari you know imirimo itandukanye ibintu ashobora kuba akora bikamuzanira umunezero mu by'ukuri ni ikintu gituma agukunda cyane ikindi ahangaha irinde kumwereka yuko umufuhira cyane ikambahe inkuru nzi neza yabayeho ku bantu nzi hari umusore umwe wigeze gukundana n'umukobwa mu by'ukuri ariko umusore akaraza umukobwa ku nkeke ashaka kugira ngo amenye buri kimwe cyose umukobwa ashobora kuba ari gukora umunota ku wundi niba amuhamagaye mu by'ukuri akamubura intambara ziraba niba amuvugishije akabona yuko hari indi apeli imuhamagaye ubwo ukabona nabyo ni ibibazo so urabona yuko kuba yarari kumva yuko amufite gatanu kuri gatanu yuko nta wundi muntu ushobora kuba yamuvugisha cyangwa se yuko nta handi hantu ashobora kuba yagenda
iki ni kimwe mu bintu nakubwira yuko iyo umukobwa akubonye yuko umufunga afunze muri ubwo buryo mu byukuri ntabwo akurambaho. So rero wowe musore niba ushaka kugira ngo ukundwe cyane n'umukobwa ni byiza yuko umuhereza umwanya kandi wirinde ko wamufuhira ku rwego ruri hejuru. Ni byiza yuko wafuha rimwe na rimwe ariko bitari cyane ngo birenze urugero. Baca umugani mu Gifaransa ngo casse trop c'est mauvais. So ni byiza rero yuko ukontrola icyo kintu niba ugifite cyo gufuha ukigendere kure kugira ngo mu by'ukuri uyu mukobwa no matter what ubone yuko yabikunda. Ikindi ahangaha mwerekeye yuko umutekerezaho umubaza uko ubiriho. Iki ni ikintu nakubwira yuko mu by'ukuri nubwo utari wamubwira yuko umukunda ariko ukamwereka yuko umutekerezaho mu by'ukuri umunsi ku wundi umubaza utubazo utumiriwe gute akazi kabaye gute you know ukamubaza uti ese wariye iki akabona yuko umwitayeho ushaka kumugira ngo umenye byinshi cyane ku buzima bwe ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bituma umukobwa gutekerezaho kandi mu by'ukuri mu gihe uzajya gutera ya ntambwe umubwira uti ndumva nkeneye yuko ibintu byafata iyindi ntera mu by'ukuri uzasanga yarangije kwitegura ya ikindi ahangaha ambara neza yiteho mu gihe muri kumwe cyangwa se igihe uzi neza yuko muraza guhura iki ni ikintu nakubwira yuko cyongera imbaraga nyinshi mu rukundo iyo umukobwa yakubonye yuko wambaye wamwambariye mu by'ukuri wigaragaje muri bwa buryo bwo kuba ushaka kugira ngo akubone uri wenyine mu mbaga y'abantu ni kimwe mu bintu nakubwira yuko ya bituma umukobwa mu by'ukuri adashobora kupima urukundo na gatoya menya uburyo ujyanisha imyenda menya uburyo mu by'ukuri usokoza umusatsi wawe guys ikindi menya uburyo utoranya urukweto niba hari abakobwa ibintu bitegereza cyane kurusha ibindi ni urukweto rwawe seretu iyo umutwaye nko kuri date sibyo iyo wambaye urukweto rwiza mu by'ukuri kabone niyo utakwambara imyenda ihenze cyane ariko urukweto rwawe rukaba rusa neza ruteye isiraje you know rumeze neza ni kimwe mu bintu nakubwira yuko ya bituma umukobwa mu by'ukuri karara aruta ibyo wamuhaye iyo date ya akabazo k'amatsiko iyi video ndi kubahereza ibimenyetso byose ndi kubahereza byaba biri kugufasha ese waba ukeneye yuko nguhereza izindi video nyinshi nk'izi ngizi aho hasi muri comment nyandikira uti yego kiza duhereze izi ndi kugira ngo mu by'ukuri mbashe kubaha video nziza nk'izi ngizi ikindi ahangaha mwisanzureho igaragaze ukuri ntushake kugira ngo uhinduke umwereke uburyo utari kugira ngo akwishimire burya abakobwa mu bintu mu by'ukuri bikora ku mitima yabo n'uburyo iyo wowe musore umwigaragaje ukuri you know niba uri umuntu ukunda kugira amablage niba uri umuntu ukunda kuba uri calme niba uri umuntu mu by'ukuri ukunda kuba you know wigaragaza ukuri udashatse kugira ngo ube undi muntu kugira ngo umukobwa mu by'ukuri aguhitemo ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bisaza abakobwa benshi bakagukunda bitewe n'uburyo wabiyeretse ukuri nta kintu kimwe uhinduye so igaragaza uko nguko rero biraguha amahirwe menshi yo gutuma umukobwa mu by'ukuri agukunda no matter what ikindi irinde icyazana gutongana kigatuma arakara sibyo iki ni ikintu mu by'ukuri nakubwira yuko wirinze ikintu icyo ari cyo cyose iyo mugitangira kumenyana ikintu icyo ari cyo cyose uzi neza ko ushobora gukora ashobora kuba yarakubwiye ati sinkunda iki n'iki niba uzi neza yuko yakubwiye yuko sinkunda umuntu mfuhira sinkunda umuntu ungira ibi n'ibi n'ibi iyo ubikoze mu by'ukuri birambabaza icyo kintu agahora kikubwira buri munsi so ni byiza yuko mu by'ukuri wirinda ikintu icyo ari cyo cyose uzi neza yuko cyakora mu bwonko bwe kigatuma ahora arakaye aho kugira ngo yishime mu rukundo iga uburyo umutereta biciye muri text message cyangwa se mu mvugo yawe you know iki ni ikindi kintu nakubwira yuko iyo ushaka kugira ngo umukobwa akwishimire gerageza wige uburyo ugomba gutereta gutereta ni kimwe mu bintu nakubwira yuko ni skills ziri kuri ku rwego rwo hejuru cyane ugomba gukoresha kugira ngo ufatishe umukobwa so menya uti ni iyihe message ndamwandikira mu by'ukuri ni gute ndamuganiriza kuri telefone you know ibi nabyo niba mubikeneye nyandikira ijambo yego aho hasi nabyo kugira ngo bimfashe
mufashe nze gutegura video nk'iyo ngiyo ikindi ahanga mushimire mu gihe ubonye agukore ibintu byiza guys iki ni kimwe mu bintu bishobora kuguha amahirwe menshi yo kwegukana umukobwa mu gihe abona yuko muri wowe ufite ikintu cyo gushima cyaba ari akantu gatoya yagukoreye cyangwa se ari ikintu mu by'ukuri ubona yuko gihebuje cyane yakoze kandi wanezerewe igakumubwira uti urakoze kandi nishimiye kubona witwararitse kuriya cyangwa se wampaye ikiniki cyangwa se wampaye ikiniki mu by'ukuri ni kimwe mu bintu nakubwira yuko namara watu mukobwa azagukunda nta kabuza sibyo ikindi ahanga ni ushaka kugira ngo uyu mukobwa mu by'ukuri umwegukane yigereze inshuti ze kandi wige kubana nazo neza sibyo ntago mvuze ngo ugende ubane n'abakobwa b'inshuti ze kugira ngo baterete ahubwo iga uburyo ubitwararikaho sibyo ku buryo biraza kunogera umukobwa cyangwa se uwo girlfriend wawe akabona yuko mu by'ukuri witwararika neza imbere y'abakobwa bashaka kuba bakundana cyangwa se groupe y'inshuti z'abasore you know abona yuko mu by'ukuri ufite ubumuntu muri wewe uzi kuba ubana neza n'abandi ni kimwe mu bintu bizaguhesha amanota ari ku rwego rwo hejuru atuma ubana n'uwo mukobwa wawe ikindi ahangaha niba ushaka kugira ngo umukobwa mu by'ukuri umukomeza irinde icyatuma yumva yuko umukoresha mu nzira zitandukanye mu rukundo so iyo umukobwa atangiye kukwereka dute nk'izo ngizo cyangwa se akwereka yuko mu by'ukuri atari safe kuba ari around yawe ni kimwe mu bintu bituma agenda hakiri kare icyo ugomba gukora rero ni uko umwiyereka yuko mu by'ukuri uri wa musore ashobora kuba yaratekerezaga mu nzozi ze yuko namubona azatuza kandi akumva aranezerewe so igaragaze muri ubwo buryo mu by'ukuri ntutume asa nk'aho yibaza ibibazo byinshi yuko ushobora kuba uri kumukoresha ushobora kugira ngo umuprofite gusa mu kavuyo igaragaze muri iyo shusho mu by'ukuri yuko ni wowe yari arindiriye yuko abona kugira ngo mu by'ukuri atere intambwe yo kwinjira mu rukundo ikindi ahangaha ni iki ibi bintu byose maje kukubwira ushobora kuba wabigerageza kugira ngo urebe yuko mu by'ukuri bigerwaho neza ariko uracyafite ka koba ko kuvuga uti ese noneho ndabimubwira gute you know ndabigaragaza mu yihe nzira kano kanya tinyuka ihagarareho musabe ko mushobora gusohokana iki ni ikindi kintu nakubwira yuko noneho kiraza kumuhamiriza yuko ijana ku ijana mu by'ukuri hari ibintu nawe hari ikintu ushaka kugira ngo gihinduke muri uwo mubano wanyu iyo umukobwa wamusabye date uti tusohokane uti ndifuza yuko tujya kuganira kandi uvuge yuko ari date ntabwo umubwiye uti dusohoke tugiye muri picnic cyangwa tugiye mu bindi uvuga mu kanwa kawe uti mu by'ukuri ndifuza yuko dushobora gufata umwanya ngewe nawe tugasohokana kuko hari byinshi numva yuko twaganiraho hari byinshi numva yuko nakubaza mfite amatsiko yo kugira ngo menye kuri wowe you know kano kanya urahagarara wivane mu bwoba wumve yuko mu by'ukuri nta kitashoboka iyo wowe nyine hari wirimise sibyo mubwire yuko wifuza yuko umusohokana iki rero ni kimwe gihita kimuhishurira yuko mu by'ukuri ibintu uri kubijyana ku yindi ntera ikintu cya nyuma ahangaha ni igihe iyo umukobwa akubonaho ko ukunda impinduka mu buzima busanzwe ni kimwe mu bintu mu by'ukuri nakubwira yuko uramutse umubwiye uti dukundane kano kanya adashobora kuba yakwangira ibi ashobora kuba yabibonye mu buryo witwararika imbere ye ibi ni ibintu ashobora kuba yabonye yuko mu by'ukuri ufite muri wowe goals cyangwa se ufite intumbero y'ubuzima utari wa muntu gusa wumva yuko ibintu byose bigarukira ahangaha ahubwo wumva yuko wabivana kuri uru rwego bikajya ku rundi ubikorera kuri wowe ubwawe cyangwa se muri uwo mubano wanyu ukumva yuko ushaka kugira ngo habeho ikintu cy'impinduka muri uwo mubano wanyu urumva yuko urifuza yuko ubuzima bwawe bwahinduka uramubwira inzozi zawe uramubwira yuko nubwo kano kanya ndi gukora kano kazi ariko inzozi zanjye nuko one day najya gukora mu mahanga kuko nibyo numva nifuza niyo numva ariyo dream yanjye ikindi ukamubwira uti ndacyari mu shuri ariko inzozi zanjye nuko mbona yuko rimwe nzagira you know doctora so icyo ni ikintu iyo umukobwa kikubonyeho yuko
ufite izo nzozi cyangwa se ufite iyo mindset ivuga yuko utagomba kuguma ahuri ahubwo ubuzima bwawe ugomba kuhinduka kugira ngo ube umuntu mwiza cyane kurushaho so ni kimwe nakugira yuko kidashobora gutuma umukobwa wari we wese wakwegera umusaba urukundo aguhakanira ya nibyo ngibyo rero narimba fitiye uyu munsi nizere yuko hari uwo bifashije mu byukuri niba hari ufite cya kintu cy'ubwoba cyo kwegera umukobwa maje kwibira ibanga uburyo ugomba kwitwararika ibyo ugomba kuvuga ibyo ugomba gukora mu byukuri kugira ngo bigufashe kugera kuri uwo mwari kugera kuri uwo mukobwa w'inzozi uba wifuza kuko ni benshi bicara bavuga bati umukobwa nshaka azaba ameze gutya na gutya na gutya niba rero wa mubonye mu byukuri gerageza witwararike muri ubu buryo ngo uhaye kugira ngo izo nzozi zawe zikubere impamo kano kanya ya niba rero wishimiye video ntugende utayihaye thumbs up ikindi wibuke ukore share ku nshuti zawe kuri social media ikindi wibuke mu byukuri umusigire comment aho hasi nabyo ni bimwe mu bintu bimfashe cyane mu gutuma mbategurira ibindi biganiro bitewe n'ibyo mwe mwambajije ya niba hari kifuzo rero ufite ukinsigira aho hasi kugira ngo nze kubasha kuki mbasubiza naho udaha rero imana ibarinde aho muri hose ciao ciao bye bye.